Amahoro y'Imana kuri wowe ukomeje kudutega amatwi ndetse unatureba tuguhaye ikaze. Uyu munsi turarebera hamwe ibintu bigera ku icyenda bishobora kugufasha kumenya kuvugira mu ruhame cyangwa se byagutinyura muri rusange kumenya kuvugira mu ruhame. Usasanga ni kenshi abantu bibananira kuvugira mu ruhame, urugero inama y'umuryango irabaye baraguhagurukije ngo utange igitekerezo bikanga muri famiye yawe runaka ugasanga biranze, cyangwa se waba uri imbere y'abantu runaka uyoboye rimwe na rimwe bikakugora kuvugira mu ruhame, cyangwa se uri mu ishuri uri muri gahunda zitandukanye ariko zishobora gutuma uhuriramo n'abantu barenze babiri cyangwa se batatu bikakunanira kuvugira mu ruhame, cyangwa se mu kivunge, mu giterane, mu gitaramo, mu makonseri, mu birori bitandukanye baraguhagurukije kuvugira mu ruhame ukumvura titiye ugize ikibazo ugize ubwo. Biroroshye cyane rero hamwe n'ibi bintu icyenda tugiye kureba bigufasha kuvugira mu ruhame ikaze muri uyu mwanya. Ikintu cya mbere, ita ku masegonda 90 ya mbere uhagurutse ugiye kuvugira mu ruhame cyangwa se uhawe ijambo. Amasegonda 90 cyangwa se umunota umwe n'amasegonda 30 birakonta cyane cyangwa se bifata n'iby'umumaro n'iby'igiciro gikomeye cyane. Nimba ufashe uwo munota tangira ubyaza umusaruro, utegure cyangwa se wewe waratekereje uburyo ugomba kwinjira muri uwo munota usuhuza abantu usmiling cyangwa se umwenyura, biba byiza cyane kandi ubasha guhita uvuga ku ngingo y'icyo ugiye kuvugaho bizaba byiza. Hari abakunda gutangiza urwenya akaba yatangiza akantu gasekeje bitewe n'abantu runaka muri kumwe, ni byiza cyane. Icyo ni ikintu cya mbere nakubwira gishobora kugufasha amasegonda 90 ya mbere ugomba kuyitaho. Icya kabiri, ite ku bimenyetso ukoresha. Nimba uhagaze imbere y'abantu gerageza kuvuga ukora ibimenyetso. Iyo ukora ibimenyetso cyangwa se geste cyangwa gestures birafasha cyane, bigenda bituma umuntu arushaho kumva message cyangwa se arushaho kumva ubutumwa urimo uragenda utanga, kuruta uko wahagarara uri muri position runaka utabasha kunyeganyega. Biragufasha ikindi ukoroha muri wowe, ibyo bintu bizagufasha cyane. Ibimenyetso ukora nimba uri imbere y'abantu geste ntuvuge uhagaze ahantu hamwe, ugende wideplasa uva ahantu hamwe ujya ahandi, ariko nanone bidakabije cyane cyangwa se ibimenyetso bidakabije cyane utagira gutya buri munsi cyangwa se buri mwanya, ahubwo ukuvuga bizagenda bigufasha ukora ibimenyetso gake gakeya umuntu arushaho kumva ubutumwa urimo uragenda utanga. Ikintu cya gatatu nakubwira, gira kuvuga witonze. Vuga witonze. Kuvuga witonze ni ikintu cy'ingenzi. Utekereza ku byo ugiye kuvuga, nicyo kintu bigufasha kuvuga witonze. Bigufasha gutekereza ku ngingo iri bukurikire uri buze kuba ugenda uvugaho. Icyo ni ikintu cy'ingenzi rero kizagufasha cyane, kuvuga witonze udahubuka udahubagurika, kuko ushobora kuvuga cyane vuba vuba rimwe na rimwe hari igihe utita cyangwa se utibuka bya bitekerezo urimo uragenda uvuga. Gerageza kuvuga witonze ariko kandi ugenda urasa ku ntego ku bintu ushaka ko abantu bumva bamenya, bizagufasha cyane. Icyaka ne twihuse, ibuka kureba abo ubwira. Rimwe na rimwe hari igihe usanga umuntu ari kureba ku ruhande yarangaye, ariko biba byiza iyo urimo urarebana na audience yawe, abantu uri imbere. Audience yawe ni ingenzi cyane, abantu uri imbere banyakubwirwa abo uhagaze imbere, biba byiza cyane urimo urababwira ubareba murebana amaso ku maso, babasha kukumva ndetse bizagufasha n'igihe barangaye kubibutsa kugira ngo mbashe kuba muri kumwe, ndetse bazanakumva cyane. Bizanagufasha kugufasha kureba nimba koko ba abantu muri kumwe neza, ryo ashobora kunanirwa ukaba wabagarura. Kureba abo ubwira icyo kintu ni ingenzi cyane mu buzima, bizagufasha. Ikindi kintu cya gatanu nakubwira, kora imyitozo, ubikore mbere yuko uza kuvuga imbere y'abantu. Nimba ufite ingingo runaka barakubwiye bati mu nama tuzaganira kuri icyo kintu, kandi wowe ukuri iki kintu ni wowe uzaba ukitubwiraho, gerageza ukore imyitozo ujya iwawe, yaba uri muri miroir cyangwa se mu kirori mu ndorerwamo, ugerageze kwireba uri kuvuga bya bintu wateguye, uzareba uko abandi bazaba kureba.
hari umugabo umwe wavuze ngo dutuye mu maso y'abantu ngo uko batureba nibyo bitwereka abo turibo cyangwa se uko badufata nibyo bitwereka abo turibo nuko agerageza kwireba muri yandorerwamo ugerageze kureba uko uzaba uhagaze imbere yabo iby'uburyo uzaba uvuga ibimenyetso uzaba uvuga ugerageze kwitekerezaho mbere yuko uzabuhagaze imbere yabo bantu ni byiza cyane ukora imyitozo usubiremo amagambo uzabuvuga nimba ari imbwirwaruhame uzakora gerageza kwisubiramo ugerageze nimba ari inyigisho cyangwa se ikibwirizwa uzigisha gerageza kukivuga ku bo mu madini atandukanye ugerageze kugenda usubiramo repetition ugerageze gukora rehearsal cyangwa se imyitozo yo gusubiramo ibyo ngibyo uzaba uvugira imbere yabo bizakuryohera cyane kandi bizagufasha n'iby'ingenzi mu gihe uzaba ugeze imbere yabo bizasa nkaho atari bwo bwa mbere uvuze bya bintu ahubwo hari ahandi hantu wahoze uvugira bya bintu n'iby'ingenzi rero twahita tujya ku kintu cya gatandatu cy'ingenzi kigufasha kumenya kuvugira mu ruhame ikintu cya gatandatu ite ifata amajwi ndetse n'amashusho n'ibiba ngombwa ifate amajwi n'amashusho n'ibiba ngombwa nicyo kintu cya gatandatu ifata amajwi wumve ese nzamuvuga gute ese ijwi ryanjye ririmo kwihuta cyane ririmo kugenda gake cyane ese bitewe n'abantu uzabuvugira imbere yabo uzabuvuga gute ugomba nabyo kubyitaho ubifatanyije na ya myitozo niki ingenzi cyane kugerageza kwifata amajwi n'amashusho bizagufasha cyane nimba imbere y'abantu uzavuga use nkaho hari ahandi hantu wari wavuze ibyo bintu kwifata amajwi ushobora gukora kubivanga n'imyitozo uri muri salon uri iwawe mbere yo kuryama cyangwa se mu gihe runaka uri kumwe n'abantu mumenyeranye batatu bane batanu ukabwira ati ejo mfite presentation yanjye hari ahantu nzajya kuvuga ibintu runaka reka mbanze mbibabwire mwumve uko bimeze uze ubivuge imbere yabo bizagufasha mu gihe cya gihe wageze imbere ya ba bantu wumva ijwi urimo uragenda ukoresha ureba amashusho bagufata aka video bizaba ari byiza cyane icyo ni kintu cya gatandatu nakubwiraga kintu cya karindwi kizagufasha kumenya kuvugira mu ruhame cyangwa se kugutinyura zirikana imyitwarire y'abantu urimo ubwira cyangwa se menya audience yawe ese n'abana nzaba mvugisha nabo nzaba nganira n'abagabo ni inama y'abakozi bafite ubwenge buri ku ruhe rwego ese ni inama y'abahinzi ni inama y'aborozi ukamenya n'imvugo ushobora gukoresha imbere y'aba bantu ntabwo uzazana imvugo cyangwa se amaterme y'abaganga mu gihe uri imbere y'abahinzi gerageza uvangemo nige muri bya bintu bijyanye na domaine yawe cyangwa se icyanya igisata bakoreramo umenye nimba ari urugwiri nimba ari urukangaga nimba ari ibyo bintu byose bitandukanye byerekeranye na ya magambo ya muga akoreshwa muri wa mwuga runaka bizagufasha kumenya rimwe na rimwe nuvuga ijambo ryawe cyangwa se uyobora inama yabo ushaka gushyiramo urwenya utere urwenya cyangwa se ushyiremo urwenya utebye bijyanye na wa mwuga bakora ba bantu nimba ari abana hari uburyo ushobora kuba nk'umwana ntabwo uzavuga ibintu bikomeye cyane ibintu biremereye cyane by'abantu b'aba scientifique bakomeye cyane b'aba scientist ahubwo uzagerageza koroshya imvugo ube nk'umwana isanishe n'abantu urimo uvugana nabo imbere yabo nimba ari inama ushobora gutangira nimba ari inama y'abakozi mukorana wenda mu kintu runaka wisanisha n'ikintu cyabaye mu kazi mu minsi yashize ariko gisekeje cyane bizaba ari byiza cyane bizakorohera bizatuma capturing bizatuma ufata attention yabo uzatuma barushaho kukumva cyane barushaho kugutega amatwi kandi barushaho kumenya ibyo uri buze kugenda ubabwiraho iki kintu cya munani ita cyane kucyo uvugaho kuruta uburyo uvuga icyo kintu ita kucyo uvuga kuruta uko ukivuga tanga message cyangwa se ubutumwa urimo uratanga ubuhe imbaraga cyane uvuge urimo
utanga ubutumwa cyane utekereze ku mutima ubutumwa uri gutanga kuruta uburyo uri bubuvugemo. Ese ubu sinaba ndimo ndavuga noroheje, ese ubu sinaba ndimo ndavuga ntazamuye ijwi, gerageza we wite ku butumwa urimo uratanga ndetse utire attention mu bantu urimo urabwira, banyakubwirwa urebe nimba koko barimo baragenda bakumva. Icyo kintu kizagufasha cyane mu buzima bwawe. Ikindi kintu nakubwira cya cyenda ari nacyo cya nyuma, ita cyane uko ugaragara inyuma, appearance yawe. Ite ku buryo ugaragara inyuma, ubwiteho cyane, ugerageze kwirinda. Ahangaha uburyo ugaragara inyuma, appearance yawe ni nayo izakujyana mu byo bita ibyo utagomba kuvuga cyangwa se utagomba gukora uri imbere y'abantu. Ibyo ngibyo ni ibihe, n'uburyo ushobora kwitwara uri muri shimagura. Ese umusatsi wanjye umeze gute? Ugasanga utangiye kwishimagura, utangiye kurya inzara uri imbere y'abantu, mikro wayifashe nabi rimwe na rimwe, kuko watangiye kugira cya kintu cy'ubwoba, watangiye kwiyumvamo ubwoba. Ibyo bintu rero ugomba kugenda ubyirengagiza. Ugomba kwirinda kwishimagura, ugomba kwirinda gukora mu maso uri muri ibyiringira uri imbere y'abantu, ntago ari byiza. Ikindi ugomba kureba uko uhangana cyangwa se ureba mu maso yabo murimo murarebana, useka, umwenyura, wirinde kureba hasi, wirinde kureba ku ruhande, ahubwo ubarebeho. Ibyo bintu rero ni bimwe mu bintu by'ingenzi bizagufasha, ibintu bigera ku icyenda bizagufasha kugira ngo urusheho kuvugira mu ruhame. Mwakoze cyane kubana natwe, kanda subscribe kuri ako karongo k'umutuku kandi hasi kanditseho subscribe. Bizaba byiza cyane ukomeze gukurikirana inyigisho n'utundi tuntu tugenda tukugezaho, wihererekanye n'abandi bantu bagiye batandukanye. Njyewe nitwa Issa Noel Kanijabo, mwakoze cyane.